wakoze wowe wese mu Ruziko TV. Reka nkubwire bimwe mu bizakwereka neza kurimo gutera imbere. Muri ubu buzima dutuyemo, harimo ibyiciro by'abantu batandukanye. Hari abantu bababazwa n'iterambere ry'abandi, bahora bifuriza abandi bibi. Ariko abangaba nitwe akabafasha nabi. Abangaba bari mu bituma tubona neza ko iterambere ryacu hari ahantu heza. Umuntu ukwanga unakugirira ishyari, uyu nguyu niwe kimenyetso cya mbere cy'ibanze kigaragaza neza ko uri mu heza. Reka nkubwize ukuri, uyu munsi ushobora kuba hari ibintu, ariko nukora ibintu ukabona ushimwe na bose, mu by'ukuri uzahita wisuzuma urebe neza ko utazaba warayobye. Kuko inzira nziza ni inzira uhuriramo n'ibibazo byinshi, abakuvuga, abakwanga, intege ndetse n'abakwifuriza ibibi. Mu gihe rero wahisemo inzira ukabona nta muntu uvuga, uzahindukire wisuzuma urebe neza ko ibyo urimo ari bizima. Ariko mu gihe wahisemo neza inzira, abantu bakwanga, abakurwanya, abaguca intege, abakubwira neza ko ntaho uzagera, uzamenye neza ko ahubwo hari ahantu urimo kugana heza kandi wenda kugera. Ntuzacike intege, ahubwo uzakomerezaho. Iyi ni inzira yawe ya nyayo. Inzira nziza ni inzira irimo ibibazo. Inzira nziza si inzira itarimo ibibazo. Itarimo ibibazo ibikuganisha ahantu habi, ariko inzira irimo intambara nyinshi ibikuganisha ahantu heza. Isomo. Muri ubu buzima ntuzabazwe n'abantu bakwanga, bakugendaho, baguhemukira, bakuvuga nabi, ahubwo jya ubabazwa n'abantu bakugirira neza ukabura icyo ubitura. Aba nibo bababaje, ababaje si ababazwa n'iterambere ryawe.